bigiye gusohora mu minsi iri imbere y'ubutangirane n'umwaka mushya. Ariko mbere ko dutangira ikiganiro reka twakire umwe umugo turi kumwe hano atangira twibwira ahita anadusengera ubundi dukomeze n'ikiganiro bikareba. Murakoze, nitwa Nziza Albert David. Yego, ndumva ibyo bihagije, reka dusenge Imana. Mana turagushimiye wabanye natwe n'umwanya wose tugiye kumara dushyigikire nawe Imana munambe wa TV nawe bane mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yego, arakoze cyane. Hanyuma rero reka twakire nyirubwite umugeni wacu uyu munsi atubwire yuko yateguye iki gikorwa ndetse n'abantu bari kumwe bagenda batwibwira amazina yabo. Ariko reka duhere kuri nyirubwite atangira twibwira ni karibu. Yes, murakoze cyane. Amazina ni ayandi, Harindimana Eliakim cyangwa se yakoze agashya. Rero nshimiye Imana uyu mwanya ko igikorwa twatangije nk'uko bamaze iminsi bayibona abakunzi ba Murambeho TV ku matangazo mwagiye mubona, ku mafishi mwagiye mubona, twagiye tubereka yuko tugiye gushootinga. Rero uyu munsi ni ibihe byiza cyane kubera ko twa yashuti twayigezemo, turishimye, turanezerewe cyane. Rero ni umunezero kuri njyewe, ni n'iby'agaciro kuri njyewe, turabararikiye. Yibwira iby'urugendo rwanjye ubwo rwanyendekeye, nzayibwira agahinda kose nagiriye mu isi, nzayibwira imibabaro yose nahuye nayo, nzayibwira amarira yose naririye mu isi, izahita impoza amarira. Nzayibwira agahinda kose nagiriye mu isi, nzayibwira imibabaro yose nahuye nayo, nzayibwira amarira yose naririye mu isi, izahita impoza amarira. Ikaze kuri Murambeho TV, isoko y'ubugingo. Murambeho TV, isoko y'ubugingo. Murambeho TV, isoko y'ubugingo. Murambeho TV, isoko y'ubugingo. Imana iguhe umugisha. Reka rero dutangire buri wese atwibwira duhereye ku umwegereye mugenzi we atubwira amazina ye n'umurimo akora ndetse n'ibyo ashinzwe bitewe niba bihari. Umwanya ni uwanyu, nikaribu. Ariko mwongere ijwi. Murakoze. Amazina ni Giraneza Chance, nsengera mu itorero rya ADPR, abandi muririmbyi muri korali Bethesda ndetse n'abandi muririmbyi mu giti cyanjye. Izina ry'ubuhanzi bakaba baryitabizanwa no gusenga. Abashimira Murambeho TV, Imana ikomeze kuba mugisha. Nawe Imana iguhe umugisha, reka dukomeze na mugenzi wawe. Murakoze, nanjye nitwa. Murakoze, nanjye nitwa Sebarinderia, ndi umugabo ndubatse, nsengera mu itorero rya ADEPR. Ndashimira Imana ko twageze mu kigobwa nk'iki, kandi n'Imana ikaba iri mu ruhande rwacu. Na Murambeho TV, Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane namwe. Nitwa Augustin Barushimana, ndashimira Imana ko Murambeho TV tugiranye ikiganiro. Imana ishimwe. Mu itorero ni umuririmbyi muri korali Bethesda, ndi umudiyakoni. Imana iguhe umugisha, umuririmbyi wa korali Bethesda. Twakomeje rero n'umugabo mubona hano, we musanzwe mubona kenshi kuri Murambeho TV mu biganiro bitandukanye. Reka nawe yongere abibwire ni karibu. Nasoje mu izina rya Yesu. Amazina ni yayandi Ndi Albert, ndi umukristo mu itorero rya ADEPR. Hanyuma tukaba turi aha ngaha mu gikorwa kuko igikorwa cy'umuvandimwe wacu yari umugisha. Yego, nawe Imana iguhe umugisha, dukomeze n'aba babyeyi beza cyane. Murakoze.
murakoze kandi nitwaye n'ikirani mu mubyeyi twari n'abana nsengera ku itorero rya Karama na Beteri twa n'umuririmbyi turi hano mu gikorwa cy'umuvandimwe nshima Imana idushoboje nawe yamushoboje Yesu aduha n'umugisha. Yego, urakoze cyane. Nawe reka twakire Soline. Nawe abakurikira Munambi Hotel mumubona kenshi, uyu munsi rero nawe akaba yaje gushyigikira mugenzi we. Reka yongere abibwire ni karibu. Yego, nawe urakoze. Katwakire n'undi mugenzi we nawe atwibwire. Yego, nawe urakoze. Katwakire n'uyu mumama wambaye imyenda myiza cyane, abatangira bibwira ni karibu. Mwiriwe neza, murakoze. Amazina ni Mukakamanzi Francoise, nsengera kuri ADPR Paruwasi ya Muganza. None turi hano ku bw'igikorwa cya Eliyakimu na Munambi TV. Imana ibahe umugisha kandi natwe iduhe umugisha kuko yadushoboje kuza muri iki gikorwa. Amena. Reka rero twakire n'undi nawe mugenzi we badukurikiye, nabo bafite amatsiko bakomeje kugenda bababona ari benshi kuri kamera yacu. Hanyuma reka tumwakire nawe atwibwire ni karibu. Mwiriwe neza. Nanjye nitwa Uwamahoro Dativa, umubyeyi w'abana babiri, nsengera mu itorero rya ADEPR Karama. Twaje gushyigikira umuhungu wacu Eliyakimu mu gikorwa indirimbo nshima Imana ko Imana ibishoboje neza, tukaba dutashye mu mahoro. Murakoze. Imana ikuhe umugisha. Reka twakire na mugenzi wawe nawe nawe atwibwire. Komeza. Murakoze cyane. Yitwa Joyce na Josiane, ni umubyeyi ufite umutwe hamwe n'abana batandatu. Twaje gushyigikira umugenzi wacu Eliyakimu, abasengera muri ADEPR Karama, uyu mwirimye muri kwaya y'ababyeyi. Turashimira Munambi TV yadutekerejeho uyu munsi. Murakoze. Imana iguhe umugisha. Reka twakire rero n'uyu mumama wundi nawe. Murakoze. Nanjye nitwa Mukamwerwa Jista, nsengera kuri ADEPR Karama, abadirimba muri korali yabo ya gatatu yitwa Narada. Nanjye nishimiye gufatanya na mwene data Eliyakimu muri iki gikorwa cy'indirimbo. Imana ibahe umugisha. Nayigira imibabaro yose nahuye nayo, nzayigira amarira yose naririye mise, izahita impoza amarira. Munambiho TV, isoko y'ubugingo. Munambiho TV, isoko y'ubugingo. Munambiho TV, isoko y'ubugingo. Munambiho TV, isoko. Munambiho TV, isoko y'ubugingo. Munambiho TV, isoko y'ubugingo. Munambiho TV. Hanyuma rero reka tuganishe. Turahera ku mugeni wacu uyu munsi, atangire atubwira uko bateguye iki gikorwa, ndetse n'imbaraga byatwaye n'uko yakibonye uyu munsi. Aratubwira niba abona koko bihura uko yari abyiteze, cyangwa se hari ibiburamo, cyangwa se byananinze ibyo yari yiteze. Ni karibu, umwanya ni uwawe.
Murakoze cyane nkuko nabivuze mu kanya gashize iki gikorwa cyatangiye mbona ari ibintu biri aho ngaho ari ibintu bisanzwe ariko bigenda mbona bigenda bikomera nshimiye Imana rero kuri uyu munsi Imana dushoboje kandi ibyo yadushoboje ni byinshi cyane hari ibyo nabonye ntari niteze kuri Munabeho TV hari ibyo numvise hari ibyo nabonye hari ibyo twakoze byinshi ntari niteze cyangwa se natekerezaga bivuze ngo rero ibyo twakoze uyu munsi ni ibintu bitandukanye n'ibyo natekerezaga ahubwo ibyakozwe biraruta ibyo natekerezaga rero nshimiye Imana nshimiye n'abaterankunga banjye bose ndetse na Munabeho TV ndetse n'abantu bose baje kumfasha Imana ibamugisha navuga byinshi ariko mu mutima wanjye ndishimye cyane ndanezerewe cyane Imana iduhane umugisha yego nawe Imana iguhe umugisha reka twakire Soreri nawe uratubwira uko watekerezaga iki gikorwa uko wakiteguye imbaraga wabishyizemo ndetse n'uko wakibonye uyu munsi mwanya ni wowe murakoze cyane iki gikorwa cyanshimishije kuko nabitekerezaga ntabwo ariko nabisanze natekerezaga ko azaba ari ibintu byoroshye ariko byari ibintu bidasanzwe ni ukuri twishimye reka twakire n'uwo mubyeyi atubwire niba ari na mama wawe ndabona musa munambaye kimwe hanyuma nawe atubwire uko yabibonye ndetse n'uburyo yabimenyemo by'iki gikorwa kugira ngo abashe kukitabira reka nifu murakoze kirahera ku buryo yabimenye kimwe nyine yabimbwiye muri ubwo buryo bitewe n'intege nke zanjye numvaga ntazaboneka ariko kuko urukundo mukunda ndavuga ngo nanjye reka mumufashe mu ntege nke zanjye hanyuma dushimira Imana nyine yadushoboje nk'uko nabivuze na Munabeho TV nayo yitanze ntabwo biba byoroshye twanyuranye ahantu hakomeye ariko ni ukuri mwakoze uyu mukobwa rero ni uwanjye turakundana hari n'ibindi duhuriyeho ko Imana izagenda ibikora tuzabone kurushaho murakoze cyane yego murakoze Imana kumfata ukuboko injyanye maze gusana marayika izanyambika ikamba ryanjye ryiza ku mutwe iyo nzaba nabikoreye Imana kumfata ukuboko injyanye maze gusana marayika reka twakire Rebeka nawe atubwire uko igikorwa yakibonye ndetse n'uburyo yamenye n'iki gikorwa n'uburyo yakiteguyemo umwanya n'uwanyu ni karibu yego murakoze nshimiye Imana abanye natwe kuko uko nabitekerezaga numvaga ari ibintu byoroshye ariko nabonye imbaraga z'Imana twagera ahantu henshi hatandukanye ariko Imana abanye iruhande rwacu kandi byabaye byiza Imana yacu ishimwe kandi ifite icyubahiro Munabeho TV yitanze kuko twagiye ahantu hatandukanye kandi twese tubasha kujya mu gikorwa neza ni ukuri nshimira kandi nongeye gushimira na bene data bitanze ntabwo biba byoroshye rero Imana ishimwe kandi ishimira na Munabeho TV yitanze yego reka twakire n'umumama mwegeranye nawe atubwire niba ari mama wawe ndabona mwese mwarari igisombe ndetse na za mayoneze nyinshi mu bigaragara reka twibwire rero nawe yatwibwiye ariko reka akomeze atubwira kuko yamenye iki gikorwa ndetse n'uko yakibonye uyu munsi murakoze muri make ndashimira Imana cyane ko yakomeje kubana natwe muri iki gikorwa ntibyumva reka irimo akibimbwira numvaga ari ibintu bikomeye cyane ndetse numva bikomeye cyane ariko ndashimira Imana kuko uko nabibonaga Imana yadushoboje nabonye uko nabitekerezaga mbese Imana yakoze ibikomeye birenze ibyo twatekerezaga ndashimira Imana rero nshimira na Munabeho TV nayo iba yemeye kwitanga nayo ikaza ikadufasha mu misozi aho twanyuze twirirwana umunsi wose Imana nayo iyihe umugisha kandi ikomeze kuyishyigikira iyagure kandi natwe ikomeze kudushoboza kugira ngo iki gikorwa gikomeze kigende neza murakoze Imana iguhe umugisha reka twakire na mugenzi wawe nawe atubwire murakoze iki gikorwa cyanshimishije uyu ni umuhungu wanjye twarabanye naje mu mujyi wa Kigali ari umwana afite imyaka mikeya turabana arakura
asa kumbwira yuko agiye gusohora indirimbo numva ni ibintu bikomeye cyane ako nshimye Imana ko hari aho imaze kumuzamura ari aho imugejeje biranshimishije cyane nabonaga ari ibintu bikomeye ariko nshimye Imana ko ibishoboje neza na Munambeho TV iba yemeye gushyigikira mu misozi none kwa bishoboje neza ni ukuri Imana ishimwe yego nawe urakoze reka twakire na mugenzi wawe nawe atubwire ko yabibonye nuko yari abyiteze karibu murakoze cyane kuko nari ngiteguye ngewe nabonaga ari ibintu byoroshye ariko ndashima Imana yuko yadushoboje kuba twarangije twese nta n'umwe warwayemo uwo yagiye abwira cyangwa ngo acikemo n'igikuba cyangwa ngo Munambeho TV nayo igire impamvu ituma itaza mbere na mbere shingiye ngewe Imana yuko yadushoboje nayo ikayishoboza bageze aha ngaha ibindi bisi duhari umugisha yego nawe urakoze cyane reka twakire bagenzi bawe murakoze nanjye ndishimye cyane yari akimu nyine twafashije twabanye akigera inanga ari umwana mutoya bitangira tubona ari ibintu byoroshye ariko turashima Imana nk'Imana imugejeje tunashima bene data twakora iki gikorwa twanyuze ahantu henshi ariko Imana yadufashije Imana ishimwe kandi tunashimira na Munambeho TV muri iki gikorwa badufashijemo Imana ibahe umugisha murakoze yego nawe Imana iguhe umugisha izanyambika ikamba ryanjye ryiza umutwe iyo nzaba nabikoreye nayibwira agahinda kose nagiye nk'isi nayibwira imibabaro yose nahuye nayo nayibwira amarira yose nariye nk'isi izahitimo z'amarira nayibwira agahinda kose nagiye sheka twagarutse rero kuri aba bagabo bari hano nabo hanyuma duhere kwa Dawidi nawe atubwire ko yabonye iki gikorwa ko yari akiteguye n'uburyo yakimenyemo umwanya n'umwanya ni karibu bo murakoze cyane mbere ya byose tubanje gushimira Imana yadushoboje ikadushyigikira ikabana natwe muri uyu mwanya mu by'ukuri ntabwo kugera kuri iki gikorwa biba byoroshye ni ibintu biba bikomeye nyine ariko dushimiye Yesu bamushyigikiye agashyigikira umuhungu wacu akayitabaza nayo ikamutabara ku bw'ibyo rero iki gikorwa twabonaga ari ibintu nyine biri aho ariko Imana yakoze ibirenze ku bwa wa muririmbyi ibyo imuhaye nabyo akabiha Abanyarwanda ndetse n'abari nyuma y'u Rwanda bakabyumva kandi bakabinezererwamo Imana rero yakoze ibirenze kandi Imana ishimwe rero ni ibintu bikomeye tunashimira Munambeho TV yaje kudushyigikira no kudufasha Imana igikomeze yagurira imbago ibyo izajya itekereza gukora byose Imana ibyo ibiheramo umugisha ndumva nta bindi byinshi navuga mu yandi magambo ni ibintu bigaragarira amaso Imana yakoze ibirenze murakoze Imana nawe guha umugisha hanyuma reka twakire n'uriya mupapa nawe yatubwira uko yabibonye ko yari abyiteguye n'inzira byaciyemo uko yagiye asibona umwanya n'uwanyu ni karibu kuze cyane ndishimye kuko uyu munsi uriya kimu Imana ishimwe kuko yamushoboje gusohora indirimbo muri videwo ntabwo byari byoroshye ahantu twanyuze hari henshi ariko dushimye Imana yadushoboje kandi twongeye gushimira Munambeho TV yabanye natwe aho twagiye tunyura hose tuyishimiye Imana kugira ngo nayo ikomeze kuyishyigikira kandi muri gahunda zo kugenda ifasha abahanzi kugenda batera imbere mu buryo bw'indirimbo ikomeze kurushaho Imana nayo ishyigikire iyo mugisha murakoze cyane namwe hanyuma reka twakire na mugenzi wawe Imana ishimwe ari iyo bivugisha arangiza ikarinda wongere ijwi turashima Imana rero yabanye natwe kandi ikatugirira neza igikorwa gitangira twarabitekerezaga nyine tukumva biragoye tukumva kukirangiza bizaba ari ibintu bigoranye ariko kuko Imana irindi ijambo ryayo yabanye natwe twishimye rero yaturengeye yaturinda twagiye tunyura kandi ni ukuri ni umugisha ukomeye kubana na Munambeho TV kuko namwe mwadufashije
n'abagiye nk'abakitanga bakabana natwe ndetse n'umuhanzi wacu ari umuhungu wacu wasohoye indirimbo mwaka. Ni byiza rwose n'igiciro, Imana ibishimirwe. Munambe Ho TV isoko y'ubugingo. Kaze kuri Munambe Ho TV isoko y'ubugingo. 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 Zayigira imibabaro yose nahuye nayo, zayigira amarira yose naririye mwise, izahita impoza amarira. Imana ibahe umugisha. Mbere na mbere mbashije gushimira Imana kandi nshimira buri muntu wese uri hano hantu witabiriye iyi gahunda yo kugira ngo dushyigikire mwene Data wagize uyu mushinga wo kuba yakora video. Ya ntabwo ari ibintu biba byoroshye, ni process ndende umuntu acamo kugira ngo bibe byageraho, ariko nagira ngo mbwire abantu bose baba bakurikiye Munambe Ho TV, umuntu wasenze Imana nta kintu apfa kubura. Umuntu wasenze Imana nta kintu na kimwe kibaho ashobora kubura, apfa kuba yasenganye imbaraga kandi yabisenganye umwete. Zamura ibyifuzo byawe ku Mana, ubundi Imana izajya ibigenza neza, kuko tuba tuzi ko ari ibintu bikomeye, tuba tuzi ko ari ibintu biremereye, bisaba amafaranga, bisaba imbaraga nyinshi, ariko kubera Imana biba byagenze neza. Yanshimiye Imana cyane kandi nshimira na Munambe Ho TV iba yitanze igatanga umwanya wayo kugira ngo ifashe umuvandimwe. Ndayishimiye cyane, murakoze. Hanyuma rero reka twakire n'uyu mumama wundi nawe atwibwira amazina ye ndetse niba hari n'imirimo wakora mu itorero araza kutubwira. Ni karibu umwanya ni uwawe, wongere ijwi. Nitwa Ella Nadina, nanjye ndi umwe mu bakunda Imana, ndi no mu nyamasengesho nsengera mu itorero rya Eyari. Aba ni umukristo bisanzwe, nanjye nishimiye gufatanya n'aba bene Data muri kino gikorwa cyo gusohora indirimbo. Yego, hanyuma uratubwira uburyo wabimenyemo, inzira byanyuzemo kugira ngo ubimenye, ndetse n'uburyo wari ubyiteguye. Uratubwira niba ariko wabibonye cyangwa se hari ibyo wabonye byahindutse, utubwire muri make uko igikorwa cyagenze. Ni karibu. Ukuntu nabimenye, uyu muhungu wabashije kuduteranya gutya ndi umuterankunga we kandi mufata nk'umuhungu wanjye. Yego, we yaraguhamagaye arabikumenyesha. Hanyuma rero uko wabibonye n'uko wabitekerezaga, wabonye bifitanye isano cyangwa wabonye bisa nk'aho wenda hari icyahindutseho? Nabonye nta cyahindutseho, nabibonye ari byiza cyane. Yego, Imana iguhe umugisha rero kubwo iki gikorwa waje gushyigikiramo umuvandimwe Eliyakimu kuri Munambe Ho TV. Hanyuma wasabye ko ubutaha bazakugeza kuri studio za Munambe Ho TV, reka tumusabe rero nawe ubutaha azakuzane ahakugeze kugira ngo nawe ufatikanye n'abandi ndetse uzakomeze kurushaho kugaragara mu biganiro n'ibindi bintu bitandukanye bya Munambe Ho TV. Tuguhaye ikaze, ni karibu. Imana iguhe umugisha. Yego, murakoze cyane. Reka rero dusoza twakire umuhanzi wacu, hanyuma atubwire igihe ateganya ko indirimbo ye izasohokera kugira ngo abakurikire iki kiganiro babe biteguye, ndetse atubwire n'aho bazayisanga nimara gusohoka. Murakoze cyane rero bw'aka kanya, ndetse nshimira n'abagenzi banjye bamaze kugira icyo batangaza. Ndabashimiye, nshimira n'Imana yabashoboje. Rero nk'uko nabibabwiye, mfite ibyishimo n'umunezero muri njyewe byinshi cyane, ariko icya mbere gikuru ni ugushima Imana ko yanshoboje, ibi byose bikaba birimo biraba. Ikindi nanone, iyi ndirimbo twayitega mu gihe gitoya, kuko muri kiriya cyumweru iyi ndirimbo tuzatangira umwaka tuyifite, kandi abakunzi banjye cyangwa se ba Munambe Ho TV ndetse abakunzi bacu twese ko turi aha, iyi ndirimbo bazayisanga kuri channel yanjye itwa Yakoze Agashya TV. Rero
kuri Akoze Agashya TV ntabwo muzatangira umwaka indirimbo mutarabona link yayo yasohotse. Rero ndumva ari byo navuze kuko mfite byinshi byo kuvuga kandi byuzuye amashimwe nshimira Imana n'abantu, ariko mu magambo makeya ndabashimiye nshimira n'Imana kandi mutegereze mwihangane. Twakire Solene rero dusengeye dusoza ikiganiro nikare. Murakoze. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Kaze kuri Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Tubaniriza ku Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV, ensura y'obulamu.